Yes, bakunzi ba Max Med TV, nk'uko mumenyereye dusanzwe tubazanira ibintu bidasanzwe cyane. Kuri uyu munsi rero twabazaniye umumagicien udasanzwe, bakaba bamwita Muzaliwa. Agiye kukwereka ibintu bitandukanye, agiye kukwereka uburyo ashobora guhagarika amazi kandi nta kintu afasheho, akwereke uburyo ashobora gufata ikintu kiremereye cyane akaba yagishyira nko ku zuru rye. Mugiye kubona ibintu bidasanzwe. Ubu ngubu ngiye kubategekera amazi ameneke, njye vuga ngo hagarara, hagarare. Ninde rero wabona amazi ahagarara? Wagira ngo ni munsi wa kabiri waje. Ngiye guhita ntegeka amazi yameneka. Urabona ko nta kintu kirimo, nta kintu kirimo. Ngiye gushyiramo amazi nyacurike, njye nyabwo ameneka, ameneke, mvuga ngo hagarara, hagarare. Yego, ari gushyiramo amazi, muri kubibona. Iyi bayita rozwari. Mazi yanjye, uzi ko njya kwiga kumena waranduhije, ndagutetse ngo meneka, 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 hagarara. Urabona ko amazi ahagaze. Ambo mazi yanjye, ongera umeneka, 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 meneka, pfu, hagarara. Nta soni wowe. Ambo noneho ngwino wowe umwe rero turebe, uyategeke turebe ko ameneka. Yabwire. Mazi y'indaro, ndagutegetse ngo meneka pu. Bana ibirayi. Ubonye ko ahagaze, yamfasheho. Ongera uyabwire umfasheho. Meneka pu. Ngo yabwire wandekuye turebe. Yabwire. Mazi meneka. Ntabwo yameneka. Ongera umeneke, tuziba dore ko n'amazi aracyarimo. Yes, icyo murakibonye cy'amazi aracyakomeza Ko cyane. Ndacyakomeza. Best magician. Ye ni umumajisi wo mu ndaro. Twagiye. Ama gutya. Noneho ni ukuvuga ngo iyi ngofero murayireba, ngiye kuyishyira ku ziragarare, nyibwira ati igihe umutwe yambike nta maboko nkoresheje. Have ngofero yanjye, uzi ko ndi uwo mu ndaro, uzi ko ngiye kwambara waranduhije, jya mu mutwe kagahita ujyamo, nta mikino. Wabonye, ubonye ko igiyemo. Reba ino ukuntu ingana, ngiye kuyifatanya ishyire ku zuru, ntabwo ivaho. Twagiye. Ibintu bitangaje turi gukomeza kubona hano kuri Max Med TV. It's real amazing, guys. It's real amazing. Wow. Mwayibonye. Bo umva, noneho ubu ngiye kureba nk'uruhinja rukivuka. Noneho umva. Umva kura nk'ipusi. Noneho umva. Okay. Biratangaje. Muzaliwa. Ese. Ubu nje ndi kumva iryo zina atari irinyarwanda. Uri umunyarwanda? Ubundi iryo zina naryiswe na papa uko bavuye Tanzania, abantu bambyara mu Rwanda, mu kunyita Muzarendo, sana nuko nikavukira Muzaliwa wa Rwanda. Muzaliwa wa Rwanda. Eh. Okay, good. Muzaliwa urabivuga iki nk'umuntu utumva igiswahili? Kavukire. Kavukire. Eh. Ah, ubwo uri kavukire. Eh. Kavukire ya Tanzania, ya Rwanda? Ya Rwanda. Okay, good. Ayo mazi ubwo ngubwo ntabwo ari amadayimoni ukoresha? Amenya ari ibiki se? Ibi bintu wabitangiye ufite imyaka ingahe, Muzali? Natangiye kubyiga mfite imyaka 3 n'igice. Ibi se barabyiga? Ibi ngibi ni Abashinwa babinyigishije, ndabimedita bijya mu bwonko. This is Maximed, Maximed TV. This is Maximed, Maximed TV. Maximed, link up with the world.